Sine muri abashoramari mukikorera mukagira entreprise ariko nubwo abantu bazi muratanye gutwibwira nubwo tujye kuganira kuri iyi ngisi ariko abantu bazi bamenye Sine Gerard ni muntu ki umugabo umeze ute yatangiye ibikorwa ryari yazamutse gute kugeza uko mwagiye mwitabira expo zose kugeza kuri ino nshuro ya 2021 Mazina yanjye ni Sine Gerard Entreprise urwibutso icyiciro cyayo kuri Nyirangarama mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'igihugu akaba ari entreprise ubukungu bwayo bushingiye ku buhinzi n'ubworozi muri ubwo buhinzi n'ubworozi nabigize umwuga ibikomokaho twongeraho agaciro tukabishyira ku isoko yaba ari ryo mu gihugu cyangwa hanze iyi expo iyo ku nshuro ya 2021 zose nta n'imwe yasimbutse nta n'imwe nabuzemo zose ngenda nitabira mu murikagurisha kuko mfite impamvu mfite ni uko mba nzi ko hari ibintu bishya mba ngomba kugeza ku banyarwanda mba ngomba kugeza ku bitabiriye kandi nanone nkaba nzi neza ko nanjye hari ibindi nkuramo bishya nkurikije uko bagenzi banjye ari abo mu gihugu cyangwa nabo hanze nabo baba bazanye ibindi bihanganano byabo indi mikorere yabo muri uko guhuza ibiganiro tugasurana buri gihe cyose mbanze ko muri expo mvamo irangira hari ikinsigiye cyane cyane ko nanone nk'uwikorera hari gahunda nihaye ko buri mwaka hari ikintu gishya mu byo nyine mba nabonye bisunikira umwaka utaha kigeza ku banyarwanda mu byo bakeneye mu byo bifuza mu byabunganira mu buzima ibyo bigatuma rero entreprise icyo nyihara icyo nyibonamo ni uko mparanira gukora ku buryo itagomba gusaza gusaza nshatse kuvuga ugasanga uko twebwe imyaka igenda yiyongera ariko tekinoloji dukoresha hari gahunda hari uko nabigenje kugira ngo ikomeze ijye no mu batoya iyo tuvuga ngo urubyiruko ni u Rwanda rw'ejo icyo nakoze ni uko nashinze ishuri rizwi ku izina rya College Fondation Sine Gerard kugira ngo tekinoloji ziriho ku isi ntizizigere zidusiga kandi dufite urubyiruko rwiga rugomba guhozaho hari nabo bagenda banadusimbura mu mirimo dukora aho harimo amashami y'ubuhinzi n'ubworozi no gutunganya ibiribwa ndetse ubu ngubu hari n'andi mashami yiyongereho yo gufasha urubyiruko rumwe rusa nk'urwacikishirije amashuri ariko mbona bitazagombera kwicikishiriza amashuri n'uwaba yararangije muri aya mashami navuze ashobora kuza mu rwego rwa TVT akaba azi ko gutunganya imisatsi gusudira kubaza kubaka gukanika ibyo byose yakongera akanabyiga twabitangije biga umwaka umwe ariko noneho hari n'uburyo bw'ubujyamo bw'amashami agomba kuzajya agera mu rwego rwa diporome byose rero nibyo nkomeza kwifuriza abanyarwanda ubufatanye dufite mu mikorere myiza imikorere yo kuganisha igihugu cyacu aho umukuru w'igihugu yifuza kandi nabyo byose mbigeraho kubera imiyoborere myiza y'igihugu cyacu aho abayobozi bahaguruka bakakugira inama cyangwa se no mu ngendo shuri n'ahandi natwe tukagira izindi ngendo dukora ariko byose ukabikora nk'umunyarwanda nakumva made in Rwanda iranyubaka kandi yubaka abanyarwanda aho ibyo dufite dushaka kuvuga urwibutso agashya akarusho akarabo akandi akabanga akanozo akacu akiwacu akera ibi byose biba bikorerwa ku butaka bw'u Rwanda kandi natwe tukabikora nk'abanyarwanda tukanabikoresha kandi tukanasagura n'amasoko yo hanze kugira ngo n'amadovize kuko y'igihugu cyacu amadovize agira icyo azamura mu rwego rw'ubukungu gukemura ibibazo by'abanyarwanda natwe tukibonamo nk'abanyarwanda bafatanyije n'abandi kugira ngo twiyubakire igihugu mukomoje kuri produit mufite iyo nyuguti abantu bakunda kuyibazaho kuki zose zitanyurwa na a
nuko mbona made in Rwanda igivukiye kandi tukajyanirana hamwe cyumvikana ko niyo hazaba ari imyaka magana n'ibihumbi hari abayitangije ngira ngo rero nawe wagiye mu ishuri wese ziko mu rwego rwa alfabetike babanza A B C D ugakomeza turi kuri A n'abandi bazaza batwungana nabo bafate B bafate gutyo ngira ngo na plaque z'imodoka ubona uburyo zigenda cyangwa no mu ishuri uko bagenda batondeka abana iyo banje hari ikibiranga kandi binadufasha no kubona uko dukora kontrole y'amazina yacu hagize uwivangamo nyine abavanze icyo gihe hakavamo ibiganiro bituma tumenya neza ko hari icyahindutse cyangwa cyinjiye tukamenya uburyo bwo kubikontrola bivuze ko ari umwihariko wanyu hanyuma mugera n'umwihariko muri registre mwabigarutseho ko buri mwaka kuri inshuro 2021 naho muzitabira niba muzitabira nk'ibisanzwe niba atari bangara kandi gashya none ibyo ni ihame rwose ubu ngubu kandi gashya tuzafungura kagaragariza abanyarwanda kandi gakomoka mu moko y'abanyarwanda kandi kongera kakabubaka yaba mu mikorere imikoreshereze no kuzamura ubukungu nk'uko n'ubona turupurize yacu ishingira mu kurwanya ubukene n'ubundi ako kazavuga hake mugarutse ko ibikorwa umatangira iby'ubuhinzi n'ubworozi abantu bakibaza bamwe usanga bavuga bati uriya ni umuhinzi ugasanga umwuga abantu basa nk'abatesha agaciro ati ni umworozi nyamara ibikorwa by'ubucuruzi mukuru kenshi biva kuri ibyo ngibyo ibanga cyangwa umwihariko mufite n'inama mwagira abandi basuzugura umwuga w'ubuhinzi n'ubworozi inama nabagira ni uko bari uwumva yabatekereza gusuzugura umuhinzi cyangwa umworozi ni ukwirengagiza ku isi yose ya Rurema yaba umukire atunze bya mirenge yaba umuyobozi ndetse n'umuyobozi w'ikirenga bose bigenda neza iyo ku meza umutekano w'ibikomoka ku biribwa n'ibinyobwa byahabonetse ngira ngo nibyo biba biguha ejo hazaza ko uzaba ufite ubuzima kubera iyo mpamvu uwo mwuga nawinjiyemo ndanawubaha noneho nanasohotse ngeze burayi ngeze muri amerika no mu yindi migabane y'indi ya zaziya umuhinzi isi iramureba umuhinzi ukora neza agakora azi neza ko ari umwuga yafashe ntawe utamwubaha nicyo cyatumye nshinga ishuri kugira ngo noneho ba bahinzi basuzugurwaga agaciro bakihe kandi koko bagakoreye kuko twongera agaciro ku bikomoka ku buhinzi ni nako na nyirabyo baba yiha agaciro nshaka rero kugira ngo nanjye ntange inkunga mu banyarwanda nongere abize uburezi abize guhinga abize ubuhinzi n'ubworozi bahinge neza borore neza ubundi agaciro bakihe kandi iyo ntego nemeza ko izageraho kuko ubu muri iryo shuri ryacu icyiciro cya mbere cyarasohotse bize neza bize kandi bakora puratike ko dufite inganda zinyuranye nyine zikora ibintu avuze yaba imigati yaba amaji yaba amadivayi bisembuye yaba ibirungo mba mvuze akabanga byose babyigiraho iyo rero ageze igihe cyo kwikorera cyangwa niyo yaba arakora no muri izo nganda nawe yagiye gusaba akazi gukora ibintu bigasohoka bifite agaciro nawe ako gaciro kakugeraho mu rwego rwo kwigiruka bityo rero icyo gihe ntawe usuzugura ntawe ubibona ahubwo buri wese yifuza ko yakora nk'ibyo nawe ukora ariko nawe hari icyo wabanje nicyo nsindagiraho rero ko abumva babisuzugura ibyo ni imyumvire nta no kwera no gusuzugura wasuzugura umuntu mu byo akora kandi nawe bigutunze ntekereza n'abayobozi bati mbarebaye ubusembwa kugaragara ko ngo ibintu byanze kandi umuntu ufite ubusembwa bwitwa kabanga aho niho ngira nkakora icyo abantu badaha agaciro icyo abantu bumva neza ko ntacyo cyagezaho umuntu niho ubwenge imana yampaye aho niho nshyira imbaraga kugira ngo nerekane ko bitakabaye umuntu uvuga ikintu cy'ubukene mvuga ko ubukene bureka ngo ubaho ngaho kandi nta muntu n'umwe ufite umurage umubyeyi yaba yaramuraze ubukene niyo mpamvu nyine ibyari agasenda byavuyemo akabanga kandi kagera ku isi yose ibihugu bitarageramo yaba ari byo bikeye kugira ngo iyo nakira ibikombe byo hanze mu mahanga ubudage ubusuwisi ubufaransa amerika
byose ni karite y'ibikomoka ku buhinzi manoherejeyo bibageraho kandi bibageraho n'undi byamanje kugera ku Banyarwanda. Umwuga w'ubuhinzi ntusaza, uruganda rukora ibiryo ntabwo rusaza, kuko igihe cyose umuntu ahora ashaka imibereho myiza. Twifuza ni uko uba wariye neza, ukanywa neza, ukagira umutekano, ukagira imiyoborere myiza. Uwo ni we muntu, ni we munyarwanda, ni we twibonamo ku isi. Mu gihugu cyacu umutekano urahari, imiyoborere myiza irahari, noneho n'ikoranabuhanga icyo gihe rigakora neza. Aho kutaza rero gusura imurikagurisha cyangwa se nguze kwegisipoza, yaba ari ukunyarwa sigahera, ntabwo waba warebye kuri abantu bazisina nk'umuntu ukora ibikorwa bitandukanye, ubuhinzi, ubworozi, ubucuruzi, birumvikana. Ariko sina zo nk'umuntu ukunda siporo ndetse n'umufite mu musozi ushobora kugiye kwandika amateka ku bijyanye na siporo. Muratubwiye siporo mukunda. Umusozi urimo kwandika amateka, umusozi wa Tare. Kuko niba nararebye nkareba ibikorwa remezo biriho, bimwe biri, tukarebamo amazi meza azwi ku izina rya kandi, tureba uwo musozi, twashoboye gushyiraho umuhanda mu musozi nyabagendwa. Ni nayo mpamvu ishuri narishyize hejuru kuri uwo musozi, kugira ngo igihe uzamuka ugire n'ibikorwa byiza usangayo. Kandi n'ishuri rije ahakwiye, ntabwo ishuri narishyize kuri uyu muhanda wa kaburimbo. Ku muhanda wa kaburimbo hari za alimentation zigurisha n'inganda zikora, ariko ishuri ry'ubwenge, uruganda rw'ubwenge narujyanye aho rukwiye hejuru kuri uwo musozi. Ni naho na ya mirima y'imizabibu na za pome, makadamia, inyeri, marakuja, amatunda, byose n'ibindi niho byera. Bityo rero mu rwego rwa siporo, uwo musozi iyo nkuzamuka n'amaguru na bagenzi banjye n'abakozi bacu n'abaturage, abafatanyabikorwa n'abayobozi bacu bo mu nzego zinyuranye, aho niho njye nkunda gukorera siporo. Kuko iyo ubuzima bwawe bukwemerera kuzamuka umusozi nk'uyu nguyu ufite ubutumburuke bwa metero 2200, ukongera ukawumanuka, ni nk'uko waba ugiye muri Faisal cyangwa mu bitaro bikomeye, ukanyura muri bya byuma bakagukora kontrole bakemeza neza ko uri muzima, ko ugisunika iminsi, ko wumva ko ukiri umuntu nyawe. Kigero dukomeza kubitumirira n'abandi batarabona umwanya kuza ukazamuka n'amaguru neza, ushatse wakwiruka bitewe n'imbaraga ufite, ushatse uzamuka buhoro witonze. Ariko kuzamuka ukawuheza, kongera ukamanuka ukagera ku muhanda, uhita uvuga uti Imana iracyansunika, umubiri wanjye, ingingo zanjye zose ziracyakora. Aho rero niho ubu ngubu n'imiyoborere myiza tuvuga mu nzego z'igihugu, ako gasozi ubu ngubu barakemera, baragasura, bagasanga ariho n'ibyangombwa bituma ugakoreyeho siporo, utagenda ngo ugire ahantu wananirirwa ngo ubure n'ukuntu abashinzwe ubutabazi bakugeraho. Kandi ntiwageramo hagati ngo ugire inyota kandi ari aho ngaho uri ku isoko, ntabwo wagera hejuru ngo unanirwe kureba aho wishimira urubyiruko uko rukurikira amasomo ndetse n'ibyo rwagiye rugeraho bya bikorwa remezo, cyangwa se ari ibikomoka mu buryo bunyuranye bwose. Iyo umaze kugera hejuru, njya mvuga ngo nkurikije uko nigishijwe mu idini rya Katolika, bavuga ukuntu Yezu yashaka kuvugana na se wo mu ijuru, yazamukaga umusozi muremure. Nawe iyo ugeze hejuru, umwuka uhari, akayaga gahari, ubuzima usangayo, utekereza kure ejo hazaza heza. Maze rero wafata bya byuma bya kamuhariwe tugira majimeri aba ariyo, bigatuma ureba n'igihugu cyawe neza n'imisozi itatse aho ngaho, usobanukirwa imiterere y'iyo misozi n'amateka yayo, ukaruhuka ukumva ubwenge bw'umunyarwanda bwongeye kurushaho gusubira ku gihe. Hari abantu muganira bati sina tubona ari umukurikije urwego, ariko ngo yicisha bugufi sina yanga iki, yakunda iki mu buzima? Njye ikintu nkunda ni ukugirana imibanire myiza n'uwo twamenyanye,
kandi ntihazagire ikizadutanya ngo hari impamvu zabayeho zituma imikorere imikoranire dufitanye ngo hari icyayihungabanya. Nkoresha uko nshoboye kose, ntibibe byanaturuka kuri njyewe kandi ntibinabeho. Mu byo nkunda ni amahoro, nkakunda kuvumbura ibintu bidasanzwe. Iyo nabonye akanya kandi abo umwanya sishobora kubura wo guhanga, yaba ari amazina, ari ibimera, ari ibinyabuzima, nkabona byageze ku ntego, intego nshaka nayigezeho, numva nduhutse, nkumva amahoro arushijeho gusakara. Mu byo nkunda rero ni ibyo ngibyo. Ikindi nkanakunda ariko gufasha umuntu akava mu bukene, akava mu bushomeri, nkabona afite akazi, afite imikurire, nkabona hari aho ageze. Nk'ubu ngubu tugira abana bagera muri 600 biga ikiburamwaka, gardienne na primaire, dufasha. Aho mvuga ngo iyi entreprise Imana yaduhaye reka ifashe noneho n'abandi, nk'uko natwe ubwo buzima twabubayemo nabo tugira icyo tubafasha, turabishyurira nta minerivari. Minerivari ugatangira kuyitanga ugeze muri secondaire, kandi n'ababyeyi tukabubaka kugira ngo utazarangiza primaire ugasanga iwanyu nta mikoro yo kwishyura minerivari ya secondaire. Aho ni nko bwa bufatanye bwo kubaragiza amatungo, inka, ingurube, inkoko n'andi matungo yose, hakabamo iyo mikoranire. Ndetse na za mbuto navuze uzamuka agasozi usura, n'izo mbuto tukazifasha kuziha abaturage ku buntu no kubaha tekinoloji yo kuzihinga neza kugira ngo n'ubundi biyigire. Inganda zibona ibyo zikora zibaha imirimo, kandi banagize n'uruhare rwo kugira ngo iyo mirimo nabo dufatikanye kubona icyo duha uruganda. Mashini ntabwo wajya kuzikoraho zidafite matière première, nta kintu bishoboka. Ariko rero nkanashimira n'imyumvire y'Abanyarwanda, imyumvire y'abaturage dukorana umunsi ku munsi. Dufatanya kubihinga, tugafatanya no kubyongera agaciro mu ruganda, tukabifatanya no kwizimana, noneho hakavamo n'inyungu yo kongera gufasha abana bacu bakurikira amasomo. Muri vision yanjye nzi ko muri 2022 nzabanganira n'umwana nagize uruhare mu kuzamura afite maitrise, kuko bakurikira barimo kunyura muri College Fondation Sina Gerard, hari uwagiye mu Budage, hari n'undi uri no muri Amerika, n'abandi bari mu zindi nzego hirya no hino, kuko tugira uburyo tubarojisitira ku buryo tumenya ngo abana barangije iwacu bageze hehe, kuko hari isezerano rivuga ngo umwana wize muri College Fondation Sina Gerard ntakwiye kwandagara kubera uburyo yigamo, wiga teori kandi na pratike zikaba zihari, nta mpamvu yo kunanirwa kwihangira. Cyane cyane ko iyo mubwiye ngo azi yakwinanirwa ari mu rwego rwa discipline, ariko mu rwego rw'ubukungu ntakwiye kuzagira ahantu ahagarika amasomo. Ni uko aje akansobanurira ko yananiwe muri université aho ari gutanga minerivari, abamurera mbasaba ko duhura tukagirana ibiganiro. Kugeza ubu ngo nta urambera imbogamizi ngo ananire kuba namuha inama n'ubufasha n'uburyo twafatikanya, ariko amafaranga y'umwana agakomeza akaboneka. Kuko mu bushakashatsi nkora nubwo nagiye ngeraho, kenshi ibibazo byose biva mu mitekerereze. Muri uyu mutwe dutunze niho usanga habitsemo ubwo bukene, hakabikamo ubwo bukire, hakabikamo amahoro, hakabikamo amahane. Ibi byose rero iyo ugize umugisha ukaganira n'abantu bakuru n'abandi bafite ibyo bagezeho, baguha inzira n'umurongo mwiza. Harimo icyo mwanga? Nanga amahane, nicyo nanga. Nkanga ubunebwe, nkanga ubwirasi. Hari ikindi mugarutseho cy'amashuri, cyane cyane amashuri mufite kuva ku nshuke kugera kuri secondaire? Hari amakuru yuko muzagira na kaminuza, ibyo byaba ari byo? Oya, nibyo. Nkurikije uburyo leta ibifasha abana bayo kugira ngo bige, nkasanga natwe mu buryo banatworohereza bakira mu byifuzo tuba twatanze, ariko kandi tunifuza tunerekana n'ibikorwa aho bigize. Mfite icyizere ko mu minsi mikeya iri imbere kaminuza izaboneka,
bityo nkarushaho no kongera gufasha nkahera no mu bakozi banjye n'abaturanyi n'abanyarwanda bose muri rusange kongera kwinjiramo nanone ngo bongere ubumenyi aho bari bagerije. Hanyuma abantu bazi ko nk'uko mwe bigarutseho icyiciro cya Entreprise Umuyobozi kiri kuri Nyirangarama bakamye kwikorera bo mu gace k'Amajyaruguru mu mujyi wa Kigali gusa naho gusa cyangwa igera hehe mu ntara zose z'igihugu tugereyo dufitiye amashami Muhanga turiyo, Huye turiyo, Nyagatare turiyo, Kayonza turiyo, Rubavu turiyo, Musanze turiyo, tekereza no muri Kigali turimo, ariko no hanze y'igihugu ubungubu twatangiye kureba ukuntu tushyira amashami nka Kampala turiyo, ariko muri East Africa tuteganya ko muri iyo mizi minini yayo ariyo twabanzirizamo kuko ikigera igipimo cyo kujya ku expose yo tujyayo bakaduhemba kandi tukabonayo abakiriya mu buryo bakunze product zacu kandi ntabwo bizagarukira aho ngaho niyo ugeze nko muri Canada ukabona hari amastate menshi afitemo product zacu no muri Amerika ugasanga mu mijyi myinshi naho ziriyo numva nabari ishema ntagomba kwicarana ngomba kuharanira ko naho twazagira icyiciro nyirizina nubwo twishimira n'abakiriya tuba dufiteyo twumva rero ko ejo hazaza ari heza abana bacu abana badukomokaho abanyarwanda bitabira ku mikoranire yacu ayo masoko yose nzi neza ko ari bo bazadufasha kubigerayo cyane cyane ko ibijya hanze ntabwo bigomba kunyura kuri Sina Gerard wenyine iyo narangije kubiproduza abashinzwe abafite business zabo zinyuranye ziri muri izo domaine nabo bakomeza koherezanya hanze nk'uko n'ubundi n'ibikorwa byose mfatanya n'abaturage kugeza uwo munsi nta gikorwa nkora njyenyine yaba mu buhinzi abo twigishije abandi babikoze ku bushake bwabo bose turahuza no mu masoko niko tugenza. Turi tugenda dusatira umusozo ko wenda badukurikiye hari icyo mwababwira cy'umwihariko ariko mbere ko kibabwire se mufite product nyinshi indyo mukunda kurya ni iyihe ni iyanyu cyangwa ni ikindi kiribwa muri rusange? Rero mu buhinzi mfitemo n'urutoki nabwo ukurikije uburyo igitoki intungamubiri zacyo uburyo cyoroshya umubiri nacyo turagikunda n'akabanga tukagakunda n'akandi nako tukagakunda wagira urwibutso ntabwo warwirengeshwa n'ibindi gutyo usanga mu buzima ibyo dukora kenshi ni ibintu nkenerwa ku mubiri w'umuntu kandi bufitiye akamaro kuko iyo ukoresha product zo kuri Nyirangarama kubera ko ari product z'umwimerere harimo n'ubufasha bw'umubiri navuga ko ukurikije vitamine ziba zirimo bigirira umubiri akamaro ku buryo uwo wese yamenya neza ko product zo kuri Nyirangarama zikugeraho. Gisoza hari icyo mwabwira abantu cy'umwihariko? Icyo nabwira abantu cy'umwihariko ibintu byose bikorwa byose mfite nkurikije uko nasanze hanze ndavuga muri ibyo bihugu byateye imbere bikora nabihinduyemo umushinga ecotourism ibyo uwo ari we wese yitabira kuza gusura kandi ukanabisura unigisha unigishwa uhabwa inama ugatanga inama ugisha inama nawe ugatanga izindi ibyo rero bigatuma tujyanira hamwe tujyana nk'abanyarwanda kandi rero ntabwo nabona abantu b'abanyamahanga baza kubisura ngo niyumvemo ko umunyarwanda yakabaye isigara ndabashishikariza rero ko bakumva byakabaye byiza kudufatira umwanya bakaza kudusura yego no muri expo baraza kandi na nyuma ya expo bagenda baza ariko numva byaba akarusho ari uko byiyongereye kuza kudusura ko hari byinshi cyane dufatanye ntabwo mvuga ngo umuntu aza dusura igikondo narangiza agenda bigira akabanga iyo kubivuga ni byiza ko bivuga kuko bifasha urubyiruko bigafasha n'abandi bahanga imirimo kandi uziko igihe cyose n'abayobozi bacu batuvuga ati niba expo ibaye gerageza ugira agashya ugeza ku banyarwanda ugeza ku bitabiriye bose rero byaba ari agashya bakagusaba ngo ugire akarusho urusha abandi ibyo byose rero cyangwa se unoze byose
ni naho naya amazina rega n'ubundi n'abanyarwanda bayatanga hanava no mu mikorere y'ibyo tuba twese dukora. Akoze ko mutse kudusoza nshobora kwibaza si Nigeria yatangiye ibikorwa by'iryari si yatangiye ku bintu bya mirenge cyangwa na bike birashoboka nk'uko navuze ngo ibyo abantu badaha agaciro kandi bifite agaciro nkoresha uko nshoboye nkabihesha agaciro. Urugero nk'uko abanyarwanda hafi ya bose barya ibijumba kandi n'ibijumba bihingwa mu gihugu hose ariko ntibabiha agaciro. Imaze kugera muri Amerika nkasanga n'Abanyamerika barya ibijumba naraje ndicara ndatuza. Niho rero akarabo biswi gakomoka ku bijumba ntagatangije. Urusenda narwo nuko. Ni nako rero ahagana mu mwaka w'1983 njye nahereye ku tuntu nk'utwo ariko dukomoka ku buhinzi mu guhanga umurimo. Ntarari ryo kuvuga ngo hari uwo nsiganwa nawe nshaka amafaranga. Nitonze ariko nkaba nzi neza ko icyo nkora kidasubira inyuma. 1993 nshinga Entreprise ituma ibi byose mbihuza. N'ubu rero ngenda noza uko iminsi igenda ishita icyo nta shuri twari dufite. Ariko 2003 nibwo ishuri nabwo twarishinze. Kuko aho nari maje kubona ku byo ngezeho naravuze ngo ibi ngibi umuntu abaha agasaza agataha. Reka ndebe ukuntu nagira uruhare ko nakwigisha abana. Ndavuga nahereye ku kiburamwaka. Natangije abana 102, umwaka urangira nta mwana wavuyemo kuko nanjye buri cyumweru nageneraga buri mwana itunda kugira ngo yiyumvemo no ku ishuri ko ari akantu bamu. Aho umubyeyi atekereza ko yasibye umwana ati ntabwo nzigera izatangirwa uransibyeze ngo urimo. Ibyo ngibyo byatumye bimotiva abana kugira ngo bakunde ishuri kandi baririmo. Kandi n'uno munsi nanjye njye n'igihe cyo kujya kubaganiriza mu mateka mbereka uburyo gutangiza ibintu bikeya utuntu dukeya tubyara byinshi. N'abakora imishinga bose n'abarangije za kaminuza utekereza ko ngo umuntu azagomba gutangira ku bintu binini ni byiza wabibonye ariko niyo utangiriye ku biri mu kigero bitagivunya ababyeyi bitavuyebereye umuzigo igihugu bitakubereye umuzigo bituma wiyubakamo ubushobozi mu mutwe ku buryo niyo hagize igishaka guhungabana kukigorora birakorohera. Ariko warahereye hejuru cyane bihengama rimwe ngo bigarura bikagorana byose ni kuri Nyirangarama. Iyo uhageze aba ari igisubizo no kunoza umushinga wawe urawunoza. Kandi rero mu byo nkunda nkunda abanyamakuru kandi tugakundana kubera ko bamfasha gushyira hanze ibyo tuba tumaze kugeraho bishya. Nabo kandi urumva iyo ukora umwuga ukawukora ujyana n'ibishya si kuba ari inkuru nshya no kuba ari inkuru ishaje biratandukanye. Aho rero ku myuzurize ku bufatanye nk'uko n'izindi nzego zose twuzuzanya nabyo rwose biri mu bintu binyubaka bikampa imbaraga zo gukomeza kugenda dukreya ibintu bishya.